Gasopo. Gasopo. Utari kunyombera. Kugira ngo wanjye bye. Kunyombera. Mbega ubona ko yambaye n'ibikanzu n'ibikanzu. Wambaye n'ibikanzu. Umaziki uri mugabo nyabaki wewe kuri tara ryazimye, nta mugabo urimo, nta mugabo urimo. Amezi atatu umugabo muzima ndi kumubwira ndanze. No. Ndavuze gasopo, ndavuze gasopo. Je. Nawe. Jewe shehe Abdulaziz Hamasa. Umugabo muzima gusa wavuga nawe uri umugabo. Amezi 3 nka gashize bwarasize, ari kugira ngo uyu urubyiruko rwabo gusa uri umugabo nyabaki ku itara ryazimye, nta mugabo kuri mutari no kunyoma. Ako naraje umunsi rwa none ngo mbonye rwabikomeze. Je kujana kwa giti. What do we have this? Ngize n'amahirwe Bahame wanjana. Abdulaziz kujana kwa giti. Ndakubwiye ngize n'amahirwe wanjana, nta mugabo urimo. Nutaramukiriza naragukoye, nutaramukiriza naragukoye. Nta mugabo urimo, nta mugabo urimo. Ndavuze nta mugabo urimo. Jewe shehe Bahame Abdulaziz. Jewe. Wowe no kunyombera urareba. Mbega ndavuze ngo kujana kwa gitifu ngo Ngize n'amahirwe wanjana. Ntonabyihanganira, ntonabyihanganira. Jewe shehe bamasa na Abdulaziz, jewe ngo unyerekere wange. Ndakubwiye ngize n'amahirwe wanjana, nta mugabo urimo. Nje nkubwire ngo unyerekere wange. Ndakurambiwe. Nje nkubwire ngo unyerekere wange. Ndavuze ndakurambiwe, ndakurambiwe, ndakugaba ukuri mu amezi 3 gusa navuga narashatse. Jewe shehe bamasa. Ndakugaba ukurimo, ndakugaba ukurimo, ndanakurambiwe. Ngize n'amahirwe wanjanye kwa gitifu ko ndakurambiwe, ko ndi mugabo sinabona. Sawa, umaze kumva ababonye abandi bagabo. Sawa. Ngiye mana sinayikura, ntababonye ngakureka gusa navuga narashatse. Umaze kumpaga, sawa, umaze. Ndakurambiwe, ndetse ndakurambiwe. Umaze kumpaga. Ushaka uje uraja. Umaze Ngize n'amahirwe umuyobozi yanadutanya, njye ndakurambiwe. Umaze kumpararuka, sawa, nje ngiye ku bayobozi. Data kuhararukaze. Jewe ndagiye, nje shehe bamasa ndagiye. Ndakurambiwe, ndavuga kurimo, ndavuze ndavuga kurimo. Yego shehe, wambwira uko byagenze. Jewe bwana muyobozi, jewe shehe bamasa Abdulaziz, jewe. Shehe, ntiwikubite agatuza, tuza, wageze ku buyobozi ikibazo cyawe kirakemuka. Jewe bwana muyobozi, jewe shehe bame ba Hassan Abdulaziz, ndira umugore ngo anyerekere ngire ngo nishajare ntera akabariro nishajare yange te yange ndagaswi aranga ndagaswi. What do we have this? Ibyo ni ibiki byo? What? Hey! Ibyo byo ni ibiki? Komeza, vuga neza witonze, wageze ku buyobozi. What do we have this? Ikibazo cyawe sobanura neza, shehe. Bwana muyobozi, Yego. yewe shehe ngiye umudamu ngo nanyerekere kubaka urugo, umugore arangabye, ndagaswi aranga neza. Koko umudamu wawe shehe yakora icyo kibazo koko? Yanze, ndagaswi. Ibibazo by'ingo shehe byabaye byinshi, tonde, humura, tuza, ikibazo cyawe kigiye gukira. What do we have this? Tuza, humura. Maze mukikemurire mubyeyi, nagushimye, mukikemurire pe, nkemurire. Kadogo vani kawe muyobozi, egera hino ngutume hano ngaha, egera hino kabisa. Mutume. Ikibazo buriya ikibazo cyageze ku buyobozi kiba kigiye gukemuka. Narumiwe buriya ntonka ingona amazi ngo garenga. Ibibazo byabaye byinshi. Abikoze muyobozi. Yego sha, ibibazo byabaye byinshi, ahubwo aho tuza ikibazo cyawe kigiye gukemuka. Genda kwa shehe ubwire madame shehe aze byihutirwa, kandi muzane nk'umusigi inyuma. Buri ikibazo cyawe. Abashe. Amahoro. How many times would they tell you? Byapfuye ko none bari bakuntumyeho, byabaye pepe, umugabo yanutse, yanutse, mbega yarakaye. Funke! Ntabwo nimugoroba niwe yaje ari kumbwira. Funke! Yerekeye. Ahubwo chéri, ndikumva nimereye nabi, twabirangiza. Reka reka, ibyo kunapfa umugabo ukuntu ameze, mbega yakubye ko tutinzanga byaba nabi. Hari ubwo kinga tugenda. Aramutse neza. Ni amahoro. Nk'ujye wakanjanishije. Tuza, tuza mada, tuza ceceka. Kandi chéri. Ibintu bya songisongi uri gukomeza kuzana, uri gukomeza Zana agatebe, zana agatebe aha ngaha, ngo chéri yicare. You will end up in my daughter. That's what I meant. I really meant what I said. Ugeze ku Aha no. Ibyo bintu muri kuzana ngo bya ha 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 gasopo, ntabwo muri iwanyu, hano muri kuri biro, hano muri kuri biro, ntimuzane ibintu bya ha, discipline niyo nkeneye hano. Kari agaciyemo, bwana muyobozi, dukomeze, kari agaciyemo, dukiranuka. Okay, sawa. Madamu, kuko uhangare umugabo wawe wakwishakiye, yakuruhiye, wagukoreye, sinzi niba iyo mwahuriye, uhangare kugira ngo mukore igikorwa cyo bubatse, wange ko wabitewe n'iki? Rata muyobo, uno mugabo ndakubeshe tena ndakubeshe, uno mugabo arananiye tena arananiye, kumureba gutya arananiye. Ndakunda ari kureba. Angeze hano. Uno mugabo. Tuziboza, shehe. Ntabwo karama matwi, ntabwo karama matwi. Nakubwiye hano uri ku buyobozi, shehe, nakubwiye hano uri ku Ntabwo. buyobozi. Ceceka, ceceka, tuzi hano uri ku buyobozi, komeza rata. Uno mugabo arananiye, kumureba gutya uno mugabo. Nda mugabo murimo, nda mugabo murimo tena nabyo, nda mugabo mugabo mbonye n'undi mugabo. Ndago nabana na kumureba gutya, arangije amezi 3, arangije amezi 3 ndi kumwe na abiri twe twubaka urugo rwacu. Amezi 3 kumureba gutya narangiza ngo ni umugabo da. Akomera n'indanya badeko, shehe, amezi 3 koko, shehe. Arakubeshe, arakubeshe, arakubeshe. Njyewe iminsi maze, bwana muyobozi, ndangije amezi n'iminsi zigera nko muri utundi twose nkatungaho. Ibyo uri kuvuga ko ntari kubyumva neza, uri kuvuga ngo sinzi kurangiza ngo meza, ngo niba ninaguce, niba bivuge neza. Njyewe bwana muyobozi, njyewe shehe Bahame Asani Abdulaziz. Yego, vuga sha. Njyewe iminsi ndangije ni amezi 2 n'iminsi nka 20 n'utundi twose nkatungahe. Iby'amezi 3 rwose, bwana muyobozi, arakubesha. Iki kibazo tuza shehe, tuza. Shehe, amezi 2, iminsi 20 n'utundi tuzi utazi, uri kumva gatabaye amezi bw'amezi 3 ko umudamu wawe yararenganye. Nararenganye, nararenganye muyobo. Muyobozi, uno mugabo. Zizashira nk'ejo iminsi 20 zizashira nko mu by'ejo bundi, ntabwo amezi 3 ugende. Umva wa mugabo. Ndakubwiye, uno mugabo ndamurambiwe, njye ndakurambiwe. Ndakubwiye muyobozi, uno mugabo nuko umureba gutya ntabwo ari n'umushago n'ikimenyimenyi, atahaga yasinze, kumureba gutya ni umusinzi tena ni umusinzi. Ye shehe, utaha wasinze koko, intangarugero nkawe, umuyobozi dufataho icyizere nkawe, kuko ugataha Ngo ni wasinze. umushago. Madamu, shehe, umva shehe, shehe, gasopo, gasopo, utaha wasinze gute? Umuntu w'umushehe nkawe w'intangarugero tugomba gufatiraho icyitegererezo, usigaye warabaye kanyota. Njeka mukore, bwana muyobozi, uno mugore yandoze ikintu bitaga imyota, arazindoga, azihagika hano, hano arazihagika. No, no. Kibaga kiri kumbaga, kigasatura, kikabaga, kikabaga, kigafata ibintu tumeze nk'amashuka, kikaza nanywa amazi kimanuka, nanywa imisururu bikimanuka. Mbega hano, bwana muyobozi, iyo ndabo y'akayoga ntacyo yimariraga, yamaze kundoka, yanoze inyota, yanoze inyota. Umudamu wawe saroga, umudamu wawe ni muzima, ni intangarugero muri karitiye koko. Shehe, ntabwo uri shehe, ahubwo uri umukafiruni wewe. Jewe ndi shehe n'ikimenyimenyi, jewe shehe korowani yose narayisomye, duwa narayisomye. Ku musigiti wacu ninjye uhagarariye, njyewe ku musigiti wacu ninjye uhagarariye irayidi. Nzagutumira, nzagutumira kuri ayidi n'ikimenyimenyi. Umusigiti we ni muri misironi twatashe muri ibikorwa remezo n'ibintu by'agaciro kenshi, ninjye wari uhagarariye turi kuwubaka umusigiti wo hano ku mipaka zo muri Sudani, hano ku mupaka no hirya, ahajya ku mupaka wo muri Sudani. Ninjye wawubatse. Najye kuwusura. Umusigiti twanyuze mu baturanyi, ninjye wawubatse. Umusigiti wo mu kibaya, ninjye wubatse. Ntabwo nzi icyo sinakubwira ngo ubu ngubu uyu ni umurozi, arahandukaga, uru runtu narubyukanye, sinageza n'ukundeba, ni umurozi, ntabwo narubyukanye, rungezeho ute? Yamaye data, yamaye data. Madamu, umugabo ntabwo yasaze. Biriya bintu ni ibiki? Ahubwo nabisohore tubirebere. What? Nibwo se ni ibiki? Ubu ni kumuroga se, no kumuroga? Sinavuze ngo nandukaga, yarumpagitse mu nda, ego rumva. Muyoboro, kano gacuma ndakazi no mu rugo, kureba no mugabo niko anyweragamo inzoga, no mugabo ndureba ko ari umusinzi, ntabyo ngo. Bivuga she, bivuga she. Abamukafiri she, bivuga neza. Ntabwo twagana birimo, twagana birimo, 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 twagana birimo, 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 gezaho, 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 birimo, birimo, tugana, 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 birimo, birimo, birimo. Eske guco ni kuba yombera abayobozi, we washuri yubaha? Sorry basi. Aya magambo waramukanye ko ntari nyakuziho, nangwa se aka kantu witwaje bishoboke ko kaba kari kukongera amagambo kanumva. Bahu, ibi byo ni biki se? Nyite sigasigisi, nyite iki? Iyi nzoga nta ni ubwoko bwa mbere mwumvisheho pe. No kunywa kandi ntawe waba utanywa kandi, umuyobozi, ntawe waba utanywa kandi, ntawe waba utanywa kandi. Aka si ni akantu se, nangwa n'icyaje kujana umuntu? Akantu, ntawe waba utanywa kandi, bwana muyobozi. Ndabuze nawe ni umusinzi, ndakagara kubesha, ni umusinzi, kano gacuma ndakazi nako mu rugo niko anyweragamo. Uyu ntabwo ari she, ahubwo ikimenyimenyi ntabwo nakongera kukwita sheke, ahubwo nkwise kanyota, nkwise kanyota. Umuyobozi n'umugabo arabesha. Uramena. Nkurikije ibibazo mwagiranye, Amen. mfite n'ibindi bibazo byihutirwa ngiye gukemura. Ruke ruke ruke, muyobozi, ruke, bwana muyobozi, ruke ruke, ndakwemeraga ruke. Kadogo Vali. Aya muyobozi. Amfura, bwana muyobozi. Akwitabye muyobozi. Uraca urubanza cyangwa cyangwa rwa kibere ruke. Yego. Cyangwa wanshyize ku buyobozi. Ruke yarambangamiye, ndagenda gutsinda, ntabwo genda gutsinda. Tubuza she. Ntabwo genda gutsinda. Tubuza njya gufata umwanzuro kuri iki kibazo Bwana cyawe. muyobozi, ruke ruke gushenga. Ariko nawe. Ruke, bwana muyobozi. Umva sha, wari kugira ngo ukurure umugore mukeneye gusohoza Ngo cyane. Ubwo rero nakuboneye umugore, urukumva? Kumva muzaza. Shehe, nawe nanzuye iki kibazo cyanyu, mbonye igisubizo cyacyo. Umva shaka dogo vana, fata umudamu wa shehe, kuko shehe nta kikimaze. Fata umudamu wa shehe umujyane. Niko guca imanza. Niwe mushinge, niwe Niko guca imanza. Umuyobozi. Niwe Niko guca mushinge. imanza, niko guca Umva imanza. shehe, wewe shehe, wowe ubusinzi bwawe, fata ngo uyu mugore wawe mujane, wowe shehe. Uramuniye, uramuniye. Yeah, please. Mutabo rwa kirere, kanze mbivuge, kanze mbivuge, kanze mbivuge, mumujane, mugende mumujane, mumujane, ndagiye, ariko muzabyibonera, muzabyibonera, ndagiye, muzabyibonera. Umuyobozi. Yego, Yewe, yego, yewe, bana banjye, yego, bana banjye. Niwe muyobozi. Kandi uzagira urugo rwiza. Sawa sawa meza.